Amen. Reka tubumbure Bibiliya zacu mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ibice bitatu murongo wa cumi n'icyenda. Cy'ibyakozwe n'intumwa ibice bitatu murongo wa cumi n'icyenda. Niho twasomye n'ubushize igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ibice bitatu murongo wa cumi n'icyenda. Reka dusome. Twakiriye abashyitsi bari hagati muri twebwe, ntitwabirengagije rwose. Imana ibahe umugisha. Mwakoze kuza kwitabira kubana natwe. Turagira ngo turebe niba uhari uri umushyitsi, dutere ikuzo, tunezererwe kukubona. Urambure ikiganza cyawe gusa, twishime ko uhari. Ubaye uri umushyitsi, urambure ikiganza. Imana ibahe umugisha. Imana ibahe umugisha. Mwakoze kuza. Reka dusome. Nuko mwihane, muhindukire, ibyaha byanyu bihanagurwe, ngo iminsi yo guhemburwa ibone ukwiza ituruka ku Mwami Imana, itume Yesu ariwe Kristo wabatoranijwe kera. Uw'ijuru rikwiriye kwakira kugeza ibihe ibintu byose bizongera gutunganirizwa nk'uko Imana yavugiye mu kanwa k'abahanuzi bera bayo bose uhereye kera kose. Amen. Nuko mwihane, muhindukire, ibyaha byanyu bihanagurwe, ngo iminsi yo guhemburwa ibone uko iza iturutse ku Mwami Imana. Amen. Nyemerera tusoreze mu magambo yanditse mu gitabo cya Luka ibice cumi n'icyenda. Luka ibice cumi n'icyenda umurongo wa mirongo ine na rimwe. Luka ibice cumi n'icyenda umurongo wa mirongo ine na rimwe. Turarangiza ku murongo wa mirongo ine na kane, nako gaparagrafe gusa. Ageze hafi abona umurwa arawuririra ati, uyu munsi nawe iyo umenye ibyaguheshaga amahoro, ariko noneho bihishwa amaso yawe, kuko iminsi izaza ubwo abanzi bawe bazakubaho, bazakubakaho uruzitiro, bazakugota, bazakurinda cyane impande zose, kandi bazagutsembana n'abana bawe batuye muri wowe. Ntibazagusigira ibuye rigeretse ku rindi, kuko utamenye igihe wagenderewe. Amen. Imana ishimwe. Turimo turaganira ku magambo Imana yaduhaye muri Eglise Vivante uyu mwaka utangira, cyane ku bashyitsi. Imana yaduhaye ijambo rivuga kuri iyi umwaka wo kugendererwa n'Imana, the year of divine visitation, umwaka wo kugendererwa n'Imana. Niryo jambo tuzaganiraho, uko Imana izagenda itwigisha buri ntambwe, kugira ngo ikimana iduhaye cye kuducika. Bavandimwe, niko nibaza muri Vivante n'ahandi, ntabwo ari ukugira gusa ngo dutangirane umwaka tuvuga ngo uyu mwaka natwe witwa gutya, oya. Ahubwo nibaza ko abakozi b'Imana bafata umwanya wo gusenga, bakumva aho Imana ibayoboye ikagira icyo ibabwira, bagafata umwanya wo kwiherera, bakabaza Imana ngo, Mana, uyu mwaka nicyo tubwira, nicyo dushakaho. Uyu mwaka rero yaratubwiye ngo ni umwaka wo kugendererwa nayo. Amen. Amen. Niba rero ari umwaka wo kugendererwa n'Imana, njyewe ikimana yashize ku mutima turimo tuganira ni kivuga ngo, mbese igihe cyawe cyo kugendererwa kigeze, wakwifata ute? Ni iki kiba iyo Imana ivuze ngo ngiye kugenderera ubwoko bwayo? Cyane ko twebwe turi nk'uko umwanditsi wandikiye Abaheburayo yaravuze ngo tugoswe n'igicucu cy'abahamya bangana batya. Dufite igicucu cy'abahamya benshi batuzengurutse twita intwari zo kwizera. Hari bihumbagiza imyaka myinshi Imana yagendanyemo n'ubwoko bwayo, yagiye igenderera ubwoko bwayo, ku buryo twabireberamo iyi n'indorerwamo ni igitabo twajya gukonsulta ngo turebe ngo si Imana iyo yagendereraga ubwoko bwayo byagendaga gute, n'iki yasabaga bigiye kugenderera. Si ubwa mbere Imana ivuga ibwira abantu bayo ngo nzabibuka, nzabagenderera, nzabatabara, nzabakiza. Si ubwa mbere, ntabwo ari twebwe bwa mbere bibereyeho, oya. Abo bose yagiye bibabwira, mbega icyo Imana yabasabaga ni iki? Inyifato yabo yagombaga kuba ari iyihe? Amen. Iri jambo kugendererwa n'Imana urisesenguye muri Bibiliya biravuze ngo nzagukiza, biravuze ngo nzakugenderera, biravuze ngo nzagutabara, biravuze ngo nzakuzahura, biravuze ngo
nzagira gute se nzaguha iminsi myiza biravuze ngo nzaza kugusubiza nzasohoza amasezerano ayo magambo yose asobanuye iriya jambo rivuga ngo umunsi wo kugendererwa n'Imana usomye iriya nkuru bibira avuga ngo nuko igihe kigeze Imana igenderera Sara nuko Sara bizara umuhungu ngo nuko Imana imusohoreza icyo yavuze imusohoreza isezerano mu yandi magambo yaramugendereye muri uko kugendererwa Sara agira ate asohoreza isezerano abona icyo Imana yavuze bavandimwe twarabivuze ku cyumweru iyi Imana ivuze ngo nzakugenderera byiye gufatwa nkaho ari ngiye wesenga mbiye pastori haba kuki ngo nzakugenderera iyo mbimubwiye mba mutumyeho ko nzamugenderera mu mibanire yanjye kuko twe turi abantu nuko uvuga ngo uwo nzagenderera uwo nzasura ntabwo tuba turi kumwe ntabwo bivuze kuba Imana ivuga ngo nzabagenderera nkaho wagira ngo Imana ntituri kumwe Imana ntihari ntabwo ari cyo biba bivuze n'ubu twaramutse kuko ariyo yaduhaye kuramuka n'ubu turahumeka kuko ariyo yaduhaye guhumeka n'ubu turaha kuko Imana iri ahangaha iyo ivuze rero ngo nzakugenderera ibivuga iki ibivuga imikorere idasanzwe itumyiza gukora icyo wayo uritegerejeho haleluya turi kujyana nshuti zanjye Imana ishimwe cyane Imana ivuze ngo nzakugenderera twabigereranije n'umuyobozi wacu iki gihugu cyose kiyoborwa na politike iyobowe na nyakubahwa perezida wa Repubulika ibikorwa bikorerwa ku rusumo ni nabyo bikorwa bikorerwa ku Rusizi hose uzahasanga icyo bitakandagira ukarabi impamvu ni iyi nuko politike y'isuku ari imwe ubuyobozi butiyoboye ni bumwe turi kujyana nshuti yanjye ntabwo ibikorwa Nyarubuye ari byo uri Nyarubuye yishakiye ibiri gukorwa ni ibyo utuyoboye ashaka Imana ishimwe cyane niba bavuga ngo kugira ngo ushake ugomba kwiyandikisha mu murenge ugashingirwa mu murenge iyo ni politike kandi ikibiyoboye ni ubuyobozi bwacu nyine ariko iyo nyakuba vuze ngo nzasura karere runaka abari umwihariko n'ikimenyimenyi abantu barahaguruka bakajyayo kugira ngo bakemurire ibibazo si ukuvuga ko ubuyobozi n'ubutegetsi butagera aho ngaho n'ubundi agiye gusura ariko iyo avuze ngo ndahagiye by'umwihariko hari biba bigiye kuba bidasanzwe abo tutari kumwe ku cyumweru twavuze ibintu bibiri by'ingenzi icya mbere abaturage begeranye ibibazo byabo bategeze bakemurirwa bakavuga ngo turabizi neza ubwo tuzamwigerera imbere tukabimubwira nta kabuza azabikemura abarengaye baravuga ati nitumugera imbere azaturenganura abambuwe ibizabo nitumugera imbere azabikemura kandi niko bijya bigenda amen icya kabiri nanone abaturage baraho harabo bitaba opinion leaders abavuga ari kijyana uretse iryo jambo barihinduye muri no minsi ubundi ngemperuka babita ngo nabo abavuga ari kijyana mu kinyarwanda opinion leaders baregerana bakavuga ngo mbega ubwo umuyobozi azatugenderera niki tuzakora bakavuga ngo turahitamo umuntu umwe azatuvugira iki azatuvugira ibintu bibiri icya mbere azadushimiriranya kubahwa ibyiza yatugejejeho icya kabiri azanamubwira bimwe mu bibazo hano dufite icya mbere nyakubahwa nubwo dusuye buriya harahana amashanyarazi ataragera nyakubahwa nubwo dusuye buriya ntabwo amazi turayabona nyakubahwa nubwo waje burya nta muhanda ugera ku karere burya nta bitaro by'akarere tugira kandi uko bizagenda kose nyakubahwa ntagenda atagize cyakora iyo rero tuvuze ngo Imana izatugenderera ntibivuga ko idahari oya ahubwo ni nko kuvuga ngo nzaza mpibere kandi iyo mpari haba absence y'ibibazo mbanje gukemura mbanje gusohoza mbaje gukora mbanje ku haleluya mbanje gutuma mbona mu buryo utarusanzwe mbona Imana ishimwe cyane amen ni iki Imana yavugaga yabivuze mbere uhere mu cya 17 ivuga ngo nzaza umwaka utanga iki gihe Sara bizara umuhungu ngo iryo jambo nzongera nkugendere nzakugarukaho iyo rero igarutse nibwo yaravuze ngo nuko igihe gisohoye Imana igenderera Sara cyangwa Imana yibuka Sara cyangwa Imana isohoreza amasezerano Sara ni ukuvuga ngo Imana ntabwo yari itandukanye nawe uko kugendererwa wikumva nk'ari visitation yanjye ngenderera uriya oya ahubwo ni Imana ije gukemura ni Imana ije gusubiza ni Imana ije kukwiyereka ni Imana ije kugutabara ni Imana ije kukurengera ni Imana ije kuguha ishimwe nicyo biba bivuze mu ijambo ryawe Imana ishimwe cyane.
imana yacu uyu numwaka wo kugendererwa ariko se iyi gihe cyo kugendererwa kigeze abagendererwa bifata bate nibyo twavuze rero ha twavuze ibintu bibira abaturage bakora ariko twibagirwa ikingenzi ikingenzi ni ikingiki iyo bavuze ngo nyakubaha azatugendera ejo bundi nagiye ku kibuye abadaherutseyo umuhanda wo ku kibuye bahita Karongi nge wumva ndacyari muri anaroki bahita Karongi nene nagiye Karongi none umuhanda w'Karongi warapfuye warangiritse cyane rwose arimo ni ibinogo ni igisoro none ngenda sinza ona high lift none arambira ati uyu muhanda rwose warananiranye uyu muhanda rwose warapfuye nabi none umwe arambira ngo ari kuyonya kubo hari buze ngo barawukora ati yari iyo bazi ko azaza bagerageza nibura gupfuka ibi binogo turi kujyana si ukuvuga ko abayobozi bahari babi mu byukuri si ukuvuga ko batita ku bikorwa remezo oya ariko iyo bavuga ngo umuyobozi azadusura bakora iyo bwabaga nibyo badashoboye bakabigerageza kuko normalement umuhanda uhuza intara ntabwo ukorwa na karere ukorwa na za ministeri kandi nabyo bigira za gahunda zabizo ariko nabwo bakavuga ngo naza kwite dukora ibyo dushoboye nibura tugerageze gusiba nibi binogo ikindi nabonye icyo narakiboneye kuko nange nabaye umunyamakuru nyiri umunyamakuru narakibonye iyo bavugaga ngo nyakubaha azaza hano ikintu cy'ambere cyakorwaga nabonye bahurizagaho bose no gukora isuku bakanguriraga abaturage koga aba nabonye abajyanama b'ubuzima n'abayobozi bajya gukura imvunja abaturage bakabwira ati turabizi umuyobozi wacu yanga umwanda ariko ubwaje noneho tugomba koga birenzeho mugomba kwitegura birenzeho ku buryo tujya kumwakira twese dusa neza turi kujyana nshuti zanjye niba twitegura umuyobozi wo mwisi gutyo ariko twitegura bibiri tubwira ngo ibyo mwisi bitwigisha ibyo mwijuru niba Imana idutumyeho ikatubwira ngo uyu mwaka ni uwo kugendererwa nshuti zanjye niduhaguruke twezwe twitunganye twiboneze kabiteguye kwakira umwami amen amen kwezwa kubonezwa gutungana kwihumanura kwikuraho ingeso mbi kwikuraho ibizira ibyo nibyo bikwiriye umuntu witeguye gusanganira kugendererwa n'umwami amen amen ubwo Yesu yahanurwaga ko azaza ubwo Yesu yahanurwaga ko azaza yahanuwe kera byahereye mu myaka 70 uwitwa Yesaya yaramuhanuye yaravuga ngo twiteguye kwakira umwami yaramuhanuye rwose ariko icyantangaje yahanuye na Yohana umubatiza aravuga ngo nanone kandi Yohana nawe azaza we yamwise integuza ndavuga Yesaya aravuga ngo dore ndenda gutuma imbere yawe integuza zakubanziriza gutunganyiriza inzira uwo Yohana yarahanuwe ubwo Yohana rero yatangiraga umurimo we ni inkuru dusoma mu butumwa bwiza bwa Yohana igice cya 2:19 usoma iyo nkuru yose ngo abantu bamutumyeho cyane cyane abakuru bitorero b'amadini abafarisayo n'abandi bamutumaho ati genda mutubarize uriya mugabo uzanye imyizerere mishya uzanye ibintu tutamenyereye kubatizwa nibwo bwa mbere byari bitangiye gukorwa muri bibiri uyu muntu uzanye imyizerere yo ni nyabaki genda mutubarize ngo si byo ukora ni ibiki byo gukora ni ibiki ati kandi mutubarize ngo urinde wowe ngo baramurebaga bakavuga ati se ni mesiyuje ese ni Yeremiya ugarutse ese noneho Eliya wahanuje ninde mu byukuri hanyuma bamutumaho ati baradutumye ngo tubaze ngo wowe urinde ate sura Eliya atoya ntabwo ndiwe uri Yeremiya se ati ntabwo ndiwe none se uri urinde uri Masiya atoya ntabwo ndiwe urinde se wowe ati njewe ati ndijwe iryurangurura mu butayo ngo nimutunganye inzira z'Uwiteka kandi mwiboneze kubera iki umukiza Yesu umwe mwahanuriwe Mesiya nyawe ari mu nzira raje kandi ntageza iyo umwuka wo kwihana no kwezwa no kwitegura utaramubanziriza amen amen ubwe atangira kuvuga ubutumwa ndavuga Yesu avuye mu butayu iminsi 40 narangije gusenga umwuka wera mugeze ku mutwe ngo atumye abigishwa be uzasome nibwo butumwa bwa mbere Yesu yavuze yaravuze abwira abigishwa be ndavuga mu butumwa bwa Yohana ibice 3:17 ibice 4:17 aho hose niko Yesu yagiye avuga yaravuze ngo abwira abigishwa be ngo nimugende mubwire abantu ngo nimwihane
kuko ubwami bw'Imana buri hafi. Ubwami bw'Imana kuba hafi tubyumva nabwe, ntabwo ari in terms of igihe. Ntabwo yavuga ngo ubwami bw'Imana avuga ngo buri hafi ni saa yine. Muri Bibiliya y'Icyongereza na traduction zindi, ubwami bw'Imana burabegereye, buri nias ni hano. Ni mwihane, dore ubwami bw'Imana buri hafi yanyu. Ni hafi mu bijyanye no kwegerwa, ntabwo ari hafi mu bijyanye n'igihe. Nuko bati nge ndaje kandi ubwonje ubwo mbegereye, dore icyo mbasaba, ubwami bwaje ariko ni mwihane. Ntabwo presence y'Imana, ntabwo kugendererwa n'Imana. Iyo Imana ivuze ngo ndabagendereye nshuti zanjye, dore icyo usabwa kuruta ibindi ni ukwihana, ni uguhaguruka ukihana. Ndabizi abakunda ubuntu bareta bavuga ati none n'igihe byikuhumura, Imana ifasha gusa. Urataha ubyumvise neza, Imana ishimwe, Imana ishimwe cyane. Urataha ubyumvise neza, ibi turi kuvuga ntitubitandukanya n'ubuntu, oya, ahubwo niko bukora. Amen. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane. Rero ntagiye muri byinshi, kuva mu isezerano rya kera, kuva igihe Imana yatangiriye kugenderera abantu kugeza igihe isi izarangirira, nta na rimwe Imana yigeze igenderera ubwoko bwayo. Icyo twise kugendererwa, kugendererwa, reka nongere mvuge gutya, ni Imana ivuze ngo nzasuka ububyutse, ni igihe cyo kugenderera ubwoko bwayo. Amen. Amen. Imana ivuga ngo muri icyo gihe nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose, ni igihe Imana ibigendereye abantu mu buryo budasanzwe. Mu yandi magambo, mu gihe Imana ikiza abantu bayo, mu gihe Imana itabara abantu bayo, mu gihe Imana ibyutsa abantu bayo, igihe ubona imikorere y'Imana idasanzwe, nibyo twise kugendererwa n'Imana. Nabuze ukuntu bisobanura. Iyo rero Imana ivuze ngo izagenderera ubwoko bwayo, turebize mu mateka, natwe turiho nshatse navuga ngo kugeza igihe isi izarangirira, na gihe na kimwe Imana yigeze igenderera ubwoko bwayo itabanje kubasukaho umwuka wo kwihana. Ntibikunda. Kubera iki? Kwihana ni rwo rufunguzo Imana ifunguza umutima w'umuntu ngo ibone uko yinjira muri we iwukoreremo. Kwihana ni urufunguzo Imana yo mu ijuru ikoresha ikinguza umutima wanjye, ikingura umutima wawe kugira ngo yinjiremo ibone uko uyikoreramo. Amen. Kwihana twavuze ngo mu isezerano rya kera, iyo bavugaga ijambo kwihana, narasomye nandikana mu magambo ari mu Kiheburayo marerozima, sinzi uko mbisoma ariko abizi Giheburayo mutandakarira, cyakora Icyongereza cyo nicyo ndabizi neza. Mu Cyongereza bakoresha amagambo abiri ni to return and to feel sorrow. Ni ukuvuga iki? Guhindukira no kwiyumva mu mubabaro. Unyumva rero aya magambo yombi ngo uyafatanye, nibwo bavuze mu mvugo y'Igiheburayo. Mwibukiye Bibiliya iyi ngiyi yanditswe mu ndimi ebyiri, icyo bita text original, yanditswe mu Giheburayo mu isezerano rya kera, hanyuma isezerano rishya ryandikwa mu Kigiriki. Ubwo iyo tuvuze gutyo tuba tugira ngo twumve filozofi, imitekerereze yabanditse uko bo batekereza. Iyo tuvuze imitekerereze filozofi, uko abantu batekereza niko bari burya, nibyo bikumenyesha neza icyo ijambo ryasobanuraga. Mu Giheburayo rero iyo bavugaga kwihana, bavugaga ngo byabaga bivuze ngo ni uguhindukira, ngo ariko udahindukijwe n'ikindi, ngo uhindukijwe n'umubabaro mwinshi wiyumvisemo utewe n'inzira wari urimo. Amen. Imana ivuze ngo ni wihane, twebwe kubera filozofi yacu ijambo kwihana ni ijambo, ubundi babyita ni inshinga mvashinga. Iryo jambo kwihana ni inshinga iva mu nshinga y'umwimerere yitwa guhana, hanyuma tukayivanamo indi nshinga ya kabiri yitwa kwihana. Burya kwihana siyo nshinga ya mbere, oya, habanje inshinga yitwa guhana, hanyuma wowe ukaza kwihana. Ni ukuvuga iki? Twebwe rero kwihana ni ukwikoreraho igihano, sicyo bivuze mu Kinyarwanda, ni igihano wowe wikoreyeho. Ariko turebye mu mitekerereze, muri filozofi y'Abaheburayo, ijambo kwihana cyangwa to repent cyangwa se kumva ubabaye mu mutima, byo biravuze ngo ni uguhindukira, ngo ariko uko guhindukira ubitewe n'umubabaro mwinshi wahereye imbere muri wowe abantu batareba, noneho niba wari ufite direction ugahindukira ugafata iyi ngiyi. Icyo nicyo byabaga bivuga kwihana. Amen.
kwihana sukurizwa n'amakosa urimo kwihana sukubabara kuberako abantu bamenye ko wagize nabi kwihana sukuza hano imbere ukavuga ngo nakoze ibi oya oya mu mvugo ya bibiliya kwihana n'uguhindukira niba wari uri mu nzira y'ubusinzi ukahindukira ukayireka utabitewe n'ikindi utewe n'umutima ubabaye no kubabazwa n'imbaraga z'ibitaboneka ibyo bikagutera guhindukira ugatera umugongo ubusinzi nta wundi wabikugiriyemo inama bizahereye mu mutima amen amen I'm sorry ntimundakarire murabizi ko abadamu baturusha kurira sibyo baturusha kurira ushobora no kumubwira mukanya sinzi wambwiye ngo n'ubungubu ngo sinibu kwariwe yarambwiye ngo abadamu ngo turare ngo n'ubungubu bibwirebe ko ntarira imana bahaye impano n'ubu babwiye ngo barire barira nikimenye imenye mu gihe cya Yesu bari bafite akazi nkuko abahitorero ribyina mu bukwe habagaho n'itorero rira abantu bapfushije sinzi bamwe ari mubizi bakabakodesha atirunaka yabapfushije ati muhamagara barizi b'igikondo nibo barira bigatangaza bagahamagara barizi b'igikondo ntaga ari nge ni bibiliya simbeshye hari abantu bari bashinzwe kurira nikimenye imenye cyagihe Yesu ajya kwa Lazaro bari babakodesheje mwibuke Yesu avuga ngo rega ngo Lazaro ntabwo yapfuye bahise base kuva bari batumwe n'ubundi bahise base kati ntabwo yapfuye nyine ntacyabarizaga nitorero kurira rero ni ibintu bisanzwe sinibaza ko buryo toro habagamo abagabo simbyibaza nibaza ko ari ry'abadamu gusa kuko abagabo kurira birabagora ariko abagore kurira c'est normal mbivugiye iki rero ntabwo kwihana ari amarira Imana ifashe ariko tuzanongera n'igihe n'igishira Bibiliya bisobanura neza umwanditsi w'igitabo cy'umugenzi yasobanuye neza difference iri hagati yo kurira no kwihana ngo muka Yosefu muramwibuka muka Potifari ngo yarizwaga cyane nk'uwirinda gusambana ngo ariko Yosefu abyemera nta kabuza bari gusambana wari kumwumva baroga munabara we ijwi rye n'amarira yaraye umugore w'indero wirinda gusambana nyamara iyo abyemera bari gusambana rero ntabwo amarira no kuza imbere no kuvuga ari byo bigaragaza kwihana Bibiliya ivuga ngo ni umutima uzinutswe uvuga ngo singikeneye gukomeza kuri ibi kandi ibyo ukabifatisha ku mwanzuro n'umutima wuzuye agahinda abandi batareba kandi uvuga ngo umubabaro ntushobora kunyemerera ko nakongera kunywa inzoga ko nakongera gusambana ko nakongera gutukana ko nakongera gukora ibi ngibi ko nakongera kwitwa ibi ibyo nibyo bita kwihana mu isezerano rishya rero kwihana ni iki ni ijambo ryoroshye ndabasabye nanye mbigisha ikigiriki ni metanohia ibi byo ndi sur certain byo narabibo babyita metanohia metanohia abanikora ritwaga rimbaga muri kiste yitwaga metanohia ubwo sinzi icyo bashaka kuvuga ariko nyine bivuga ngo nukwihana kwihana rero mu kigiriki ni iki byo byabaga bivuze mu mitekereze ngo nuguhindura imitekerereze change of mind icyakabiri change in as man guhindura umuntu wawe w'imbere icya gatatu guhindura imitekerereze n'umutima wawe icyo nicyo byabaga byitwa kwihana amen niyo mpamvu umwanditsi wandikiye abaroma ibice 12 uhere ku murongo wa mbere muri bibiliya ijambo ritse bibiliya yera bakoresheje guhindura umutima ariko aho baravuga ngo muhinduke rwose mugize imitekerereze mishya muri bibiliya y'ikinyarwanda ndavuga bibiliya yera haravuga ngo muhinduke rwose mugize imitima mishya nuko guhinduka mu mitekerereze y'abagiriki muri filozofi yabo kuvuga ngo umuntu akayihanye ntabwo ari ukuvuga ngo yaje mu rusengero oya ni umuntu wahinduye uko yatekerezaga ni umuntu wahinduye umutima we ni umuntu utakimeze kwa kundi ni umuntu wabaye mushashye amen amen muri kundeba nk'ihene yumva amatangazo amen humura nta bindi mvuga bigoye ibyo nibyo byari bigoye byonyine imana ishimwe cyane nshuti zanjye rero iyo imana ivuze ngo niduhinduke ivuze kwihana ibije kudukorera haleluya ibije gukora ivuze ngo nzabagenderera irabizi neza ko urufunguzo rutuma yinjira mu mitima yacu rutuma ijya muri twebwe ikagira ikikora ijya mu byacu ikora bya bindi abantu batakora icyo yo yise kutugenderera
dore ikintu cya mbere kizaba dore ikintu cya mbere twiteze ni umwuka wo kwihana twiteze umwuka w'iki wo kwihana amen murabizi ko mu rusengero tujya tugira abantu kandi erega sitwe bihereyeho na Paulo yagiye yandika ngo mumfashirize babagore ngo nubwo batumvikana bombi bangiriye umumaro abo nabagore yabage yanditse atabagore bahora n'induru ariko bombi bangiriye umumaro mubafashe kwiyunga ugasanga tugira abantu basengera muri vivante bombi umwe yicara hari undi yicara hari babyumvikanyeho yuko batavugana ko batemerana kandi bombi bajya mwijuru biratangaje nibumvikana nta usuhuza undi iyo umwe abonye unda mureba gutya bakabizemera naratangaye kandi bombi biteguye kujya mu bicu aranabikubwira ati na Yesu arabizi numuntu arabizi neza ku Imana idakunda ibi ariko asa n'uwabyicaranye ati na Yesu arabizi kwibi bizananiye kwihana rero Imana igendere y'abantu bayo haleluya isuku umwuka wo kwihana ni gikorwa haleluya haleluya reka mbanze ngufashe ahangaha utaza kunyumva nabi kwihana ni iki kwihana si igikorwa gituruka ku bushake bwa kamere y'umuntu mbanze nguhebye kwihana si igikorwa gituruka ku bushake bwa kamere y'umuntu ahubwo niyo ntambwe ya mbere cyangwa nicyo gikorwa cya mbere ubuntu bw'Imana bukora mu mutima w'umuntu ndasubiramo kwihana witekereza si igikorwa gikorwa kivuye mu bushake bwa kamere yanjye ahubwo niyo ntambwe ya mbere nicyo gikorwa cya mbere ubuntu bw'Imana iyo bugendere y'abantu ubuntu bw'Imana intambwe ya mbere umurimo wabwo wa mbere mu mutima wanjye mu mutima wawe nuko buzana kwihana kwihana si ukuba kure y'ubuntu oya kwihana ahubwo nicyo kimenyetso cyerekana ko ubuntu bw'Imana bugeze mu mutima w'umuntu haleluya haleluya icya kabiri kwihana ndaza kubaha ibyanditswe kwihana Bibiliya itubwira ngo nibwo buryo burenze Imana yacu yerekana mu bugwaneza bwayo kuko biravuga ngo mwibuke yuko ubugwaneza bw'Imana ari bwo bubaherehereza kwihana ubugwaneza bw'Imana iyo bukora iki muri iyo bungezeho burandesha bukandehereza kwihana niba rero kwihana kuri kure y'umutima wanjye burya shaka umenye ngo nkeneye ineza nkeneye kugendererwa n'Imana nkeneye kubona ineza y'Imana kuko ineza y'Imana yije irandesha ikandehereza kwihana ubuntu bw'Imana iyo bugeze kuri njyewe igikorwa bukora nuko bundehereza kwihana amen Imana ishimwe cyane naho senganira n'umuvandimwe ndamubwira ngo akaga gakomeye mbona dufite muri iki kinyejana cya 2021 mu myaka yanjye aho ngeze akaga dufite n'uburyo dufute Imana ifashe mbivuge neza n'ukubwiriza ubutumwa bw'ubuntu n'ukubwira abantu ubuntu ariko ubwo buntu bubuzemo muri bwo imbaraga zihanisha abantu ubwo buntu nakaga gakomeye naho nigeze mbona ubuntu bwageze abantu basigaye bameze uko bameze uretse iki gihe cyonyine niki gihe gusa tuvuga ubuntu butahinduye habe n'imivugire habe n'imitekerereze tuvuga ubuntu ni siyanse twabwiye abantu twarabibigishije aho ureba umuntu akakubwira arimo aranywa inzoga arasambana acinya umuwo bashakanye habe n'akantu kamubwira ngo ibyo ukora ni bibi no Imana yaduhaye ubugingo buhoraho ndababwiza ukuri ubwo buntu nakaga dusohoyemo ubwo buntu nibubaho n'amagambo ubuntu ubu niyo bugeze mu mutima ikibyerekana butanga imbaraga yo kwihana nasomye agatabo k'umugenzi munyemerere nkifashije amagambo y'Imana ndayakura muri Bibiliya ariko inkuru yararanejeje mu Kristo ngo yahuye yari mu rugendo rujya mu ijuru ahura na mwizerwa bahurira mu nzira ngo barimo baganira hanyuma ngo imbere hari umugabo witwaga Amagambo izi ni amazina babaherezaga bashingiye kuri za personalite zabo
kugira ngo bigisha abantu uburyo dufite abakristo batandukanye mu rugendo. Magambo uyu rero akaba igitangaza. Impamvu bamwise amagambo yari afite amagambo y'Imana menshi mu kanwa ke. Ngo mwizerwa aramwegera ngo atese mugenzi nawe urajya mu ijuru ati ndajya mu ijuru cyane. Ati ko ndeba sugenda wenyine ati ngewe nuko ngenda iyo mbonye abagenzi turagendana kandi ntababonye nabwo ngenda ngenyine. Aramubwira ati oh tinejerwa nuko tugiye gusangira urugendo atereka tuganire bidukomeza umutima. Undi aramubwira ngo urashaka ko tuganire ibyo mwisise cyangwa ibyo mwijuru. Undi atoya ati bari uhitama ati ngewe ibyo wahitamo byose. Kuko icyo ushaka cyose tuganira ndaguha ibicijana byo muri Bibiliya bigihamya. Urumva uyu muntu? Mujya mvuga ngo senga nuzi Bibiliya ariko nange se ndamugezaho. Niba tuvuze football ahita abona ibicijana bivuga football yibaza nawe. Tugiye kuvuga isi amafaranga ahita kubonera ibyanditswe ijana bivuga ku mafaranga. Tugiye kuvuga ku bamarayika araguha ibyanditswe ijana bivuga ku bamarayika yari igitangaza. Ngo mwizerwa kibyumva ngo kuko umuti baravuga ati tubonye umugenzi kwera. Ngo yegera mu Kristo arambwira ati muvandimwe kuva aho twakagendeye tubonye umugenzi uzadufasha urugendo rujya mu ijuru. Undi aramubwira turiya yabeshya batamuzi. Ati kuko njyewe ndamuzi twari duturanye. Ati njye nakomotse mu mudugudu witwa Rimbukiro atari ku mudugudu wabo witwa muvuga bupfu bavuga ubupfu nta gakiza kaba muri bati niko ameze ati ndaramubwira ati ko ndebutangiye gusebanya ati nukuri ku Imana sinasebanya ndamuvuga nk'umuzi twaraturanye ati ba mu rugo rwe batuka izina ry'Imana twitirirwa ati kubera iki yavuze ijambo rikomeye ngo kuko kuri we yibwira ko kubaha Imana ari ukubomburanya ururimi mu kanwa gusa. Mbega iyo asohoye amagambo avuga Imana kuri we nibyo bita kubaha Imana. Kubaha Imana ni ukuvuga ibyanditswe. Yavuze Bibiliya kavuga amagambo y'Imana nicyo kuri we byitwa kubaha Imana. Ati ibyo avuga ntaho bihuriye nuko abaho. Undi aramubwira ati kurumva basenda ushaka kumwanga ati reka nkubwire ikimukwereka neza. Dore aho tubamenyerana. Dore igipimo rero. Uri kunyumva? Ntega amatwi. Aramubwira ngo niba ukeneye kumumenya genda umubaze ngo mbega imbaraga z'Imana zikiza ziyerekana zite mu mutima w'umuntu. Imbaraga z'Imana zihesha umuntu gukira iyo zigeze mu mutima w'umuntu zigaragaza zite? Iyo jambo waryumvise icyo kibazo kiri clear. Mwizerwa ngo aramwegera ntiyamubajije atyo. Yaramubajije ngo mbega ubuntu bw'Imana bukiza bwiyerekana bute mu mutima w'umuntu? Mu yandi magambo imbaraga z'Imana zikiza egale bihwanye n'ubuntu bw'Imana bukiza uko bwiyerekana mu mutima w'umuntu. Umva rero mu Kristo magambo rero wawe burya niyo wagira amagambo ijana uzayafata ariko ntahura n'ubuzima. Haramubwira ati Bobo ati mbonye ko tugiye kuganira iby'imbaraga z'igihe kizaza n'imbaraga zikomeye ati rya mbere ati imbaraga z'Imana zikize ati yo zigeze mu mutima w'umuntu ati cya mbere zituma barozwa n'ibyaha ndaticeceka buretse atugize ngo iki ataborozwa n'ibyaha toya ati ibyo ntabwo ari byo ati kubera iki ati umuntu ashobora kuborozwa n'ibyaha atari uko abizanze. Urugero yamuhaye ni rwa rundi nabahaye aterega mu kabotifari yaborohogaga nk'uwirinda gusambana ati nyamara iyo abyemera yari kugira gute bari gusambana. Ati none ushatse kuvuga icyo ati ahubwo iyo uvuga gutya imbaraga z'Imana ubuntu bw'Imana bukiza iyo bugeze mu mutima w'umuntu irya mbere bumwangisha icyaha. Undi aravuga ati se kuboroga no kwanga bitandukanye biratandukanye. Burya iyo umugore yahuzwe iyo umugore atwistagahurwa bitandukanye no kuvuga ngo uyu munsi sinshaka ibirayi turi kujyana nshuti zanjye. Kuko umugore wahuzwe ntabwo ari byo yigira no gupfa yapfa hari ikinjiye muri we kimutera kuzinukwa no guhurwa. Ariko kwanga gusa kumva bitakurimo kubaroga gusa biratandukanye. Ubuntu bw'Imana bukiza iyo bugeze mu mutima w'umuntu icyambere bukwangisha icyaha. Ndaramubwira ati ko numva utangiye kuntega amagambo atoya ndagira ngo ngorore gusa ibyo uvuze. Ati cya kabiri ati cya kabiri ati ubuntu bw'Imana bugeze mu mutima w'umuntu buguhishurira ubwira ubw'ubutumwa bwiza. Ndaramubwira ngo nicyo wakagombye kubanza uretse kuracya atari cyo neza. Aramubwira ngo hari abantu benshi bahishuriwe guhishurirwa kwabo ngo akaba ari uko gutata umudendezo. Nyumve neza ngo bahishura ibyo gutata umudendezo ibyo twizera. Hari abantu bizi Bibiliya iyi ngiyi kugira ngo bahakane ibyanditsemo. Ubu ngubu ndi gusoma igitabo
cy'umuntu yanditse yahuye n'abateyisti abantu bahakana Imana hari uwitwa Herman arazwi cyane n'umuwate w'umuteolojiye uhambaye hari abantu bamenye ibi kugira ngo bahakane ibyanditsemo ngo hari n'abantu bamenyera ibi ngo ubwenge bwabo ngo bukaba ubwenge bw'indyarya gusa kuko Paulo yaranditse aravuga ngo kumenya ngo kudafatanije n'urukundo gutera ubwibone gusa uranyumva neza ariko aravuga ngo hari ukumenya kwa kabiri ko nuko nguko ko ntabwo ari ukumenya gusa ngo ahubwo nuguhishurirwa amagambo y'Imana ngo bituma umutima wuyamenye uhinduka amen amen aravuga ngo ubwenge bwa mbere rero bwo kumenya ngo bonezeze abanyamagambo gusa ngo ari ku bwa kabiri bwo ngo bufatanye n'abahinduka bakira ubwami bw'Imana amen aramubwira ngo irya gatatu atoya ntabwo ndivuga niba urifite rimbwira atereka ndikubwire ati nuko ubuntu bw'Imana iyo bugeze mu mutima w'umuntu icya burawuhindura kandi ibi byose byanditse ngewe byanditse muri Tito ibice bibiri umurongo wa 11 haravuga ngo kuko ubuntu bw'Imana bukiza abantu bose bwabonetse ngo ariko dore uko bukora butwigisha kugenda tureka kutubaha Imana kose no kureka ingeso mbi zose ngo budutunganiriza gutegereza ibyiringiro by'umugisha ngo ariko kuzaboneka k'umwami wacu cuti yanjye ntabwo ubuntu buduha uburenganzira ubuntu kumbwira ngo wagize ubuntu bw'Imana ntiwahinduka ngo use na Yesu wakiriye formation nta buntu wamenye kuko ubuntu si ubumenyi ubuntu ni imbaraga amen amen kandi niteguye kugizo mpaka ndaziteguye kuburyo niyo muzi niba muzi hari nabantu bibi nanjye meze nkambagamba musore mfite ibice birenga ijana bihamye ibyo ndi kuvuga mfite ibice birenga ijana muri bibiliya nanjye bihamye ibyo ndi kuvuga nta buntu bw'Imana buzana amagambo bubaho ubuntu bw'Imana ni imbaraga ubuntu bw'Imana iyo bugeze mu muntu buramuhindura ubuntu bw'Imana iyo bugeze mu muntu bumutera gupfa ubuntu bw'Imana bumutera kwizinukwa kandi niyaguye ababara nkaho wagira ngo asubije Yesu ku musaraba aratakamba ati nyagasani mbyutsa niba Imana izatugenderera ntabwo yatugendera birenze uko yatanze umwana wayo Yesu akeneye ko twihana tugahindukira rwose tukava mu ngeso mbi tugasana Yesu naha bagabo njya mbivuga n'abapagani bararongorwa bagura amazu barubaka nk'uko twubaka hari cyo batagira nshuti yanjye icyama katugenderera rwose icyo nizera neza azadusukaho umwuka wo kwihana ndabyizera neza mwibuka ubuntu bw'Imana bugenderera i Yerusalemu bwa mbere ubuntu bw'Imana bugenderera abantu murabyibuka nshuti zanjye ngo Petero ahaguruka ngo babonye abantu bavuga ku ndimi ngo nta nubwo yigeze abwira abantu ibyaharekada baravuga ati abantu basinzihira ngo babura ukuntu bavuga ngo batangiye kubona abantu bavuga igipariti abandi bavugaga n'ururimi rwo muri hano muri za Libya ikurene muri Libya ngo basanga bavuga ikinyakurene ngo barimo bavuga ururimi rwo rw'ahantu batigeze bagira ati aba bantu ko batize tubizi ko iwaba ari mu cyaro tubizi izindi mibazi kuye hehe ngo mu gihe batangaraga Petero arahaguruka ngo babuze ukuntu babivuga buryo umuntu avangiwe ararema ati basinze wana undi ati shesha wasinze nawe ukavuga igifaransa uretse ikeje ubundi numvise gihimbye gishyashya murakizi je suis je t'aime je suis je t'aime je t'aime je suis pour ta je t'aime murakizi yo yifaransa gisobanura ngo iki gusuzanya bya kivandimwe yawe ndabona pasteur andeba nkuta ni wowe nyina utakizi pasteur je suis pourquoi je t'aime hanyuma bisobanuye iki gusuzanya bya kivandimwe aha rero uretse ibyo ngibyo mu byukuri bavuze igifaransa cyiza tujye mu mvugo y'ubu bavuze icyongereza cyiza abantu baratangara barangije biba ubwabo bibacanze ngo bihaye conclusion yo kwiha amahoro ati basinze abandi ati se uko mubizi amategeko ntiyasohoze hari ujya sinda saa tatu hari akabaro gakingura saa tatu hatahubwa ibimureba bikozwe na wa mugabo witwa Yesu
niwe wari waradusezeranye ko azasuka ibi kandi yarabivuze mu kanwa k'umuhanuzi Yoweli yuko azasuka umwuka wera ku bantu bose kandi uyu mwuka azatuma abantu bahindu aravuga ngo avuga ubutumwa nta wavuze ibindi ngo barangije umurongo wa 38 ngo iryo jambo ribacumita mu mutima barangije ubwabo baravuga ngo bagabo bene data dukora iki arabwira ati nimwihane yarazi cyavuze muhindura intekerezo zanyu mbega muvana amaso ku mategeko muyahange Yesu mumenye ko atari we mwenyine wabahesha gukiza ahubwo Yesu ni we gakiza gaturukaho ngo ako kanya 300 z'abagabo hatabariwemo abagore barahinduka bizera Yesu ngiki cyo bita ubuntu ubuntu sa magambo ubuntu ntabwo ari science harumwanditse wanditse ikintu cyakomeye mu buzima abantu babona uburyo bwinshi yaravuze ngo ntuzigera usobanukirwa uburyo ubuntu bw'Imana ari bunini ngo mu gihe utaramenya yuko umujinya w'Imana wari munini ntuzumva agaciro ka grace uburyo ari ikintu gihambaye ngo mu gihe utarasobanukirwa uburyo umujinya w'Imana urengeje urugero numara kumenya ko umujinya w'Imana wari kuzarya abanzi b'Imana abazapfa nabi ukamenya ko bamwizeye abahereye ubusa guhabwa ubugingo buhoraho ntiwongera kubukinisha buryo Paul yaravuze ngo dukore ibizahanga ubuntu busage aravuga ati ibyo nibikanavugwe ntibikwiriye no kuvugwa twebwe twabubonye bwaduhaye gupfa kubyaha ntabwo buduha gukomeza kuboko dushaka oya yaravuze ngo ntiturabacu ngo twigenge oya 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 kuba ibyaha bikunaniye wibeshera ubuntu oya kuba byanze kubabarira ureka gusambana ureka kwiba ni intege nke vuga gusa kupfuye ariko wibeshera ubuntu oya wabumenye arahinduka ahubwo uwo bwageze harabireka nanjye sinzabibeshera nimukabeshera ukuri nimara gukora ibibi ntimugashikamiza ibi inyoma bizanyu ukuri oya oya turahinduka rwose ubuntu buraduhindura rwose imana ishimwe cyane imana ishimwe cyane maze iminsi nigisha bashakanye muri no minsi reka mbabwire ni conclusion nabonye ingorane ya mbere itumye ingo zacu zipfa ni kamere yacu icyo nicyo cya mbere kwikunda kwacu kutanyurwa kwacu twe gushake icyakabere cyakora cyo nacyo kirakomeye no kutamenya ariko kutamenya mbiha pourcentage nye none se niki gite ubu niki umugore wange yankorera gituma mucinyuma ni kamere yange nta kindi nicyo nta mpamvu yo gushaka kamere irampemuje gusa nta kindi kwikunda kutababarira kwange nta kindi kutihangana kwange si uko ari mu bikuryo nge nta kwihangana kamere yacu niyo mpamvu no musengero izi ngisi turimo n'ingo zirasenyuka kubera iki ubuntu bw'Imana nta mbaraga bugira mu mitima yacu nakanwa gusa ni ukuririmba gusa inganzo yaregutse Imana itubabarire dusinge ingo se dute tuzishinga dute ko byose aba ari imibare iraho ngaho ni urukundo ugira ngo akora muri banki wamubonye afite akamodoka iriya compressor niye n'imibarire aho ngaho ngo ingo zizaba nzima zihese twarapfuye ntituriho nta buzima niba Imana izatugendera kwizera kwanjye nguko izasuka umwuka wo kwihana izasuka umwuka wo kwihana imitima yacu igomba guhinduka ese ubuntu ubundi butagira umusaraba bubaho tabuntu butagira umusaraba iyo grace itagira cross ntibaho Imana itubabarire Imana itubabarire kwihana nirwo rufunguzo rw'ubwami bw'Imana na Yesu ubwe ntiyavuze ngo mbazane uzi ko ubuntu twabugize nk'inzoga zibishye n'umuzunyure hunwe inzo ubuntu twabugize inzoga zibishye nibwo ubuntu twabutesheje agaciro nshuti zanye subiremo ubuntu si ubusa ubuntu nicyo giciro kiruta ibindi kibaho
unagiye mbuvuga kuburyo umuntu akagira ngo se ubuntu ni ubundi grace ni cyo tuvuze ubuntu ubuntu bivuze iki ubuntu ni impano y'agaciro gahebuje udashobora kubonera igiciro waherewe ubusa uranyumva neza ubuntu ni impano y'agaciro ihebuje reka mbahe urare bibiliya yange ngegenye nyunifite na pastor Strato uretse ko atayizanye iyi impano nubundi barayiduhaye ni impano sinzi impamvu banze kuyigurisha petete rirahenze bakavuga ngo iyi bibiliya tugiye kwihereza abantu bambwe we ntuzayibona bihereza ba pastor gusa kereka nubawe bakavuga ati tuyihaye ba pastor ugira ngo ngewe bayimpaye ntacyo ntanze ariko uwazanye iyi bibiliya yatanze igiciro ngewe ntacyo natanze ariko yatanze igiciro nta nabona ngewe ntashobora kubona abimpera ubusa ntacyo ntanze icyo nicyo bita ubuntu ndayimwe oya ni yanjye Imana ishimwe cyane Imana ishimwe cyane icyakabiri ubuntu ni impano iva mu rukundo rwinshi iyo tuvuze ngo nagiriwe ubuntu ntabwo ubuntu ari ubusa ibutwereke ariko ubwo buntu wagiriwe nubuye ntabwo ari ukuvuga ngo nzajya mu ijuru gusa ibintu by'ibitekerezo no ubwo buntu wagiriwe hari icyo bwakoze muri wowe ni ikintu bwaguha ni impano twakiriye iki mu kwizera ni ibintu by'icyuka se hari ibintu byabaye muri twe hari impinduka bigomba kuzana imana ishimwe cyane ubwo buntu bw'imana ni mureke bukorere muri twebwe dusaba imana imbabazi ngo twabuhinduye ubusa ubuntu twabugize imitekerereze philosophy theories nabuze ukuntu mbivuga ni amateka ni ibintu biraho urabona hari igihe abana tubahereza gufata ibyanditswe mu mutwe akaza hano witeka niwe mwungeri wanjye sinzakena akanyamishije mwa bwatsi bubisi ni umwana nyine ni za recitations ni recitation kandi nta kosa afite nicyo nicyo ari gukora ariko ubuntu ni imbaraga ni power nicyo niyo mpamvu Paul yavuze ngo ubutumwa bwiza ni imbaraga y'Imana ihesha uwizera gukizwa uhereye ku muyuda ukageza ku mugiriki ni imbaraga none niba twarakiriye ubuntu bwa teori tukabura imbaraga ntacyo bitumariye niko kaga ko mu minsi y'imperuka wandikire marayika w'itorero rya Odekiyuti dore ufite urufunguzo wa wundi wa mbere n'uw'imperuka aravuga aya magambo ati nzi imirimo yawe yuko udakonje kandi ntubire uzikuri umutunzi nyamara uri umutindi wo kubabarirwa uzikuri umunyembaraga ariwe munyantege nke urenze abandi kubera iki konesanse yose turayifite ubumenyi uhereye ku bitabo byanditswe muri 300 urumva byanditswe nande se na origime cyangwa se sinzi babandi banditse kera turabifite n'ibyanditswe ejo turabifite turabahanga turabifite kuri soft ushaka kumenya ikintu si ngombwa ngo ugisabane nacyo ujya kuri google ikabiguha nyamara mu mitima zero ubuntu si amagambo ubuntu ni imbaraga dore icyo bukora cyambere mu mutima waho bwageze buzana umutima wo kwihana amen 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 urakwivuga mukagira ngo ninze ntagomba ntera urwenya dufite abakristo bashya vajo nishya sha baza hano turi kwa gatatu uyu munsi merekredi vandire duzabasanga piripiri ibyo mvuga simbeshya Vandire dibabari piripiri bacanga irangi bakora umuti igamvuga murabihize mwebwe abyina hano ntacyo biba bimutwaye bafe kurimba ndibuka rwanditse avuga ngo ngubwo babandi barukano nibande harya Hillsong ngo kandi Hillsong niza ngubwo muzatangira munyirebere muzaba nagiye kubyiranye ngwenda ngubwo nirira ngo muzavuga ngo urihararizwa n'iki ko tumuzi ngwenda zaba ndizwa n'ibyaha byanjye uzi impamvu twarahuye nyine tuvuye muri Hillsong bamanukira hepfo gato gatahari hariya kwa Celeste barimo babyina bafite agatama nge nkibaza ariko ubu buntu ni nyabaki ubuntu umuntu amagambo avuga nibyo akora tofauti yambaye umwenda ugera aha yambaye ubusa buriburi yifotoje nawe arabizi neza ko ibyo akoze biri sexy arabizi ibyo ari gukora nimurebe naberetse yifotoje Jesus is king
ayo magambo ajyana te kwe ibyo uri gukora urabizi neza nibyo abantu batigeze bame na urabizi ko ibyo ukora biri sex urimo urararura urimo urakora nk'ibyo abisi bakora ariko magambo Yesu yangiriye neza ubwo buntu ntibuba kwatwaki ndabizi nange nkizwa abantu barakizwaga iwabo bagashwana bakabirukana bakisiga ikambiri bakambara ubusa bakabura cotex kubera gakiza na habubu iyo mikirizwe ni nyabaki wamubase ngo you know the grace nta yuzi grace isuka imera grace irahindura nyabuna nokuri si ugukunda gukabya wundi se muzantwara iki ko ariyo yayo hano ni muri eglise vivante dufite uburenganzira twahawe na leta bwo kuvuga ubutumwa uzana bayizanye nanye zajya mbikubwira uzantwara iki Ereke batangira kutwumvisha yuko ngo niko baremwe nokuri ku Imana ngo ngende umutinganyi ngo kandi ngo bihimbaza Imana ceceka Ceceka avuga ko byakunaniye uratingana ceceka ngo munyemere ukondi sirvupre nani soni erega ngo tubitagatifuze ubu haravuga ngo afite imitekerezo ishaje nzarinda pfanye isazanye ubuntu bw'Imana urahindura ngwino wemere ko byakunaniye uratingana bwira Yesu ati ntabara ndapfuye n'ingeso nanduye nanduriye mu buto Na siyansi ubwayo nirerekana ko gutingana biri biologique. Na nubi siyansi nirabiprova. Gutingana n'ingeso za kamere. Abakora ibyo ni ibizira. Rubyiruko mbabwire gutingana ni igikorwa cyo kuramya. Si igikorwa chanel oya. Ni igikorwa spirituel. Uri muri shuka. Urakora ibizira. Ngo tukwihorere rero. Muri tuvu ubwo si bwo buntu twigishijwe. Ubuntu burahindura. Ubuntu bureza. Ubuntu buravugurura ubuntu bure mu muntu mushye ubuntu butanga gupfa twanga ubuntu bw'amagambo rata mwakoze kuza Imana ibahe umugisha Mureke dufatanye duhaguruke turwanye ikibi. Muhaguruke tuhaguruke turwanye ikibi. Tubwire Imana ngo we nyirubuntu n'imbabazi uteganya kutugenderera. Dusukeho umwuka wo kwihana. Ubuntu bwawe butugenderere muri ubu buryo. Dusukeho umwuka wo kwihana. Ngwino utsinde imitima yacu. Wowe uzatugenderera muri uyu mwaka. Eglise vivante. Ndabizi uzakingura utugenderera. Dusukeho umwuka wo kwihana. Ndasaba Imana imbaraga zitwangisha icyaha. Imbaraga ziduha gupfa. Urwo iyo niyo grace. Ubwo nibwo buntu. Byashoboka ko twakundana tugakora ubukwe tudasambanye. Byashoboka. Ntibiri muri kamere yacu sinakimana dusaba nicyo ubuntu bw'Imana bukora muri twebwe Naho mwebwe murashaka ngo tubemere ngo muri Amerika niko bigenda ngo abantu babana ngo nta kibazo ngo bakazakora ubukwe nyuma siko bibiri yivuga ubuntu bw'Imana buduha kwera Muri kamere ntibirimo ariko mu buntu bw'Imana birimo Muri kamere yanjye ntibirimo ubuntu bw'Imana birimo hari cyabari giye cyo kugendererwa ma pastor dusengere ndasaba Imana ngo dusukeho umwuka wo kwihana umwuka ubuntu bw'Imana nuko bukora ama ubuntu samagambo ndabihaze we ndabihaze impaka zitagira icyo zimarira abazivuga ubuntu ni imbaraga